Amasomo n'inyigisho ku wa gatanu wa Pasika. Ayo masomo ni iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kane umurongo wa mbere kugera ku wa cumi na kabiri. Zaburi ni y'ijana na cumi n'umunani, ijana na cumi na karindwi mu dukubo. Naho ivanjiri ntagatifu niyanditswe na mutagatifu Yohani, umutwe wa makumyabiri n'umwe umurongo wa mbere kugera ku wa cumi na kane. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Petero na Yohani imbere y'inama nkuru. Igihe Petero na Yohani bariho babwira rubanda, abaherezabitambo, umutegeka w'ingoro n'abasaduseyi baraza barabegera. Bari barakajwe cyane no kubona bigisha rubanda kandi banamamaza izuka ry'abapfuye bahereye kuri Yesu. Nuko barabafatisha babaraza mu buroko kuko bwari bugorobye. Nyamara benshi mu bari bumvise izo nyigisho baremera, umubare wabo ugera nko ku bantu ibihumbi bitanu. Bukeye bw'uwo munsi, abatware b'Abayahudi, abakuru b'umuryango n'abigishamategeko bakoranira i Yerusalemu. Hari kandi na Ana, umuherezabitambo mukuru, na Kayifa, na Yohani, na Alegisanderi, nabo mu muryango w'umuherezabitambo mukuru bose. Nuko batumiza Petero na Yohani batangira kubabaza bati, biriya mwabikoze ku buhe bubasha cyangwa se kubwira irihe zina? Ubwo Petero yuzuye Roho Mutagatifu arabasubiza ati, batware namwe bakuru b'umuryango, uyu munsi turabazwa iby'ineza yagiriwe ikirema no gusobanura uburyo uyu muntu yakijijwe. Nimumenye neza rero mwese, mwebwe mwese n'umuryango wose wa Isiraheli, ku izina rya Yesu Kristu w'i Nazareti, mwebwe ubwanyu mwabambye, Imana ikamuzura mu bapfuye, ariryo uyu muntu akesha kuba ahagaze imbere yanyu ari mutaraga. Yesu uwo ni we rya buye ryajugunywe namwe abubatsi, nyamara rigahinduka insanganyarukuta. Bikaba rero nta wundi wundi twakesha umukiro usibye we. Kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ari ryo turonkeramo uburokorwe. Ijambo ry'Imana. Alleluya. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Imiryango ya Isiraheli nibivuge ibisubiremo, iti urukundo rwe ruhoraho iteka. Alleluya. N'abatinya Uhoraho nibabivuge babisubiremo, bati urukundo rwe ruhoraho iteka. Alleluya. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhoraho niwe bigennye ko biba bityo, maze biba agatangaza mu maso yacu. Nguyu munsi Uhoraho yigeneye, nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Alleluya. Emera Uhoraho, emera utanga umukiro. Emera Uhoraho, emera utanga umutsindo. Nihashingizwe uje mu izina ry'Uhoraho, tubifurije umugisha mu ngoro y'Uhoraho. Uhoraho n'Imana aratumurikira. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu nkuru nziza ya Yesu Kristo uko yanditswe na Yohani. Nyuma y'ibyo
Yesu yongera kubonekera abigishwa be bari ku nyanja ya Tiberiya. Dore uko yababonekeye. Simoni Petero na Tomasi yari we Didimi na Natanayeli w'i Kana ho mu Galileya na bene Zebedeyi n'abandi babiri bo mu bigishwa be bari bateranye. Nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba. Baramusubiza bati tukajyana. Nibwo bagiye mu bwato. Iryo joro ariko ntibagira icyo baronka. Bugicya Yesu araza ahagarara ku nkombe. Nyamara bigishwa be ntibamenya ko ari we. Nuko arababwira ati bahungu mwe hari ivi mwaronze. Baramusubiza bati habe na busa. Arababwira ati ni muroho urushundo uri buryo h'ubwato muraronka. Bararuroha bananirwa kuzamura kuruzamura kubera amafi menshi arimo. Nibwo bamwigishwa Yesu yakundaga bwiye Petero ati ni nyagasani. Simoni Petero yumvise ko ari nyagasani akenyera umwambaro we kuko atari yambaye maze yiroha mu nyanja. Abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rwari rwuzuye amafi agatsinda ntibari kure y'ubutaka nko mu ntambwe 200. Bageze ku butaka babona umuriro ucanye utazeho ifi n'umugati. Yesu arababwira ati nimuzane kuri ayo mafi mumaze kuroba. Simoni Petero yurira mu bwato maze akururira urushundura ku butaka rwarimo amafi manini 153. Nubwo yanganaga atyo bwose urushundura ntirwacitse. Yesu arababwira ati nimuze mufungure. Ntihagira n'umwe utinyuka kumubaza aturinde. Bari bamenye ko ari nyagasani. Nuko Yesu araza afata umugati arawubaha n'amafi nuko. Ubwo bwari bubaye ubwa gatatu Yesu abonekera abigishwa be aho amariye kuzuka ava mu bapfuye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu uragasingizwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akozwe. Nyagasani Yesu yaje kudusanga mu ijambo rye kugira ngo yongere twibutse uyu munsi kuri iyi pasika ye ububasha bw'izina rye. Izina ryahawe umugisha na Data. Izina ryuzuye Roho Mutagatifu. Izina tuvuga tukavurwa. Izina tuvuga tukavumurwa. Izina tuvuga umugisha ukavuka. Izina rya Yesu. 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 Ariko umuntu asomye ariya magambo mu byakozwe n'intumwa cyane cyane iriya mirongo ya nyuma twazirikanyeho. Ubwo ni igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugera ku wa 12. Nk'imirongo itatu ya nyuma kuva ku murongo wa 10 wakwibaza uti ariko se ko tubwirwa ko Yesu akiza kuki tudatabaza izina rye ngo ridukize? Ese byo biterwa n'iki? Ese aho Yesu Kristo wapfuye akazuka turamwemera? Niko wemera Yesu? Usibye bya bindi byo kuririmba kubera ko babikubajije cyangwa se kubera ko ugomba kubisubiza ngo ubatirishe cyangwa se ubatizwe cyangwa se uhabwe amasakaramentu runaka cyangwa ngo uyaheshe, koko mu by'ukuri mu mutima wawe wemera Yesu Kristo wapfuye akazuka? None se umwemera wite? Kwemera Yesu Kristo wapfuye akazuka byagombye guhindura ubuzima bwawe. Kubera ko kumwemera ni ukwemera gukizwa n'izina rye, ni ukwemera gukingirwa n'izina rye, ni ukwemera gukora mu izina rye, ni ukwemera kubeshwaho n'izina rye. Izina ritanga ubuzima, izina rya Yesu. Kandi umuntu wese ku izina rya Yesu niyo nkuru nziza twamamaza. Kandi inkuru nziza ntihishwa. Kubera ko umuntu uyibwiwe imutera ibyishimo ku buryo umubwiye uti ceceka. Yewe waba mwishe rubi. Naho wabimutegeka ntiyabishobora.
ariko se twe Yesu Kristo kuko twamubonye mu inkuru nziza tudaceceka. Oh, yankijije urupfu, yankijije icyaha. Ninde wundi wabigukiza? Nawe. Mpamvu ariya magambo ari ukuri. Munsi y'iri zuba nta wundi twahawe ngo dukize usibye Yesu Kristo. Mu yandi magambo, ushobora kuba ufite ibintu usenga, niba ari amafaranga, niba ari abazimu, niba ari nyabinge, niba ari ibitega, cyangwa se ufite abantu usenga, abo ngabo bagukoresha ibyo bashaka binyuranye n'ibyo Yesu Kristo ashaka, bakakujyana aho bashaka, mugakorana ibyo Yesu yanga, cyangwa se ukabaho nk'aho uwo Yesu wemera ntacyo yigeze avuga, ko nta jambo agira mu buzima bwawe, nka kwa kundi umuntu asuzugura ndetse wowe nta jambo ufite aha ngaha. Ese Yesu hari ijambo afite mu buzima bwawe? Hari ijambo yakubwiye riraguhagarika wari ugiye kugira nabi, cyangwa ari gutera akanyamuneza neza, ari gutera gukora icyari cyarakunaniye? Mu buzima bwawe ijambo rya Yesu rivuze iki? Yesu avuze iki? Yesu yavuze iki? Ati kubera ko nemera Yesu ngiye gukora ibi, cyangwa biriya sinshobora kubikora, ngenda uwa Yesu Kristo, mu izina rya Yesu ibyo ndabyanze kuko nduwe. Ibyo ni byose rero mu kuvuga Yesu. Hari n'abantu wenda barwaye barembye, cyangwa se bafite ibibazo binyuranye, igisubizo ni Yesu. Ariko Yesu burya igisubizo si nk'uko umupfumu abivuga, cyangwa umuntu wumva Yesu Kristo ku buryo butari bwo, kubera ko igisubizo cya Yesu Kristo gishobora kubuza n'abantu ntibamenye ko cyaje, ko Yesu adusubiza uko ashatse kandi akadusubiza ku buryo bwiza bushoboka. Umuntu ashobora gutanga urugero, uramutse uhaye umuntu utabona, uramutse umuhaye ikintu cyiza atigeze akoraho, ntabwo yamenya ubwiza bw'icyo kintu, ntiyamenya agaciro kacyo, kereka hagize ubimusobanurira. None se uwo muntu waramuka ahaye uwo nguwo icyo ngicyo, hari igihe nyine uwo utabibonye ntabibone nyine ntiyigera yishima, ntiyigera amushimira, kubera ko atamenye ibyo ari byo, cyangwa wenda akabyikangwa nk'ibindi bintu bitari byo. Natwe mu by'ukuri kubera ubuhumyi bwacu, hari igihe Yesu aduha ibintu bifite agaciro ariko ntitumenye n'uko yabiduhaye, cyangwa tukagira ngo ni ibindi bintu bidafite agaciro by'amanjwe, ugasanga umuntu agumanye umujinya we. Yesu Kristo, niyo mpamvu rero kwemera Yesu Kristo wapfuye akazuka, ko ari Nyagasani, ko ari umutegetsi, biduhumura amaso, ku buryo umuntu ashobora kureba icyiza Yesu aguhaye. Urugero, umuntu ashobora kurwara indwara agasenga kenshi pe agira ngo ikire ntikire, akazenguruka ahantu hose akiyambaza amasengesho indwara ntikire. Nyuma wa muntu kugeza igihe avuye muri ubu buzima, abantu dushobora kubireba tukavuga tuti yaho bati Yesu ntabwo yatwumvise. Ariko se tuba tuvuze ukuri? Ese Yesu Kristo yapfusha ubusa amasengesho y'abana bakunda? Byanze bikunze hari icyo yabakoresheje kandi cyiza kiruta ibyo twamusabaga, ko twamusabaga gukomeza kwibanira n'uwo muntu muri ubu buzima, wahitamo kumwitwarira kandi ahitamo kumutwara mu gihe gikwiriye.
kugira ngo uwo muntu tuzabane nawe ubuziraherezo. Nyagasani Yezu, muduha iminsi ibiri rwose, nibura mwongereho amezi, mwongereho se umwaka ahubwo, ndetse n'ibicambwe bitanu cyangwa se icumi, turacyamukeneye rwose. Ariko si icyo gihe baramutse bakimwongereye kigahitana roho ye, byaba bimaze iki? Kuko abantu twemera Yezu Kristo ko ari umugenga w'urupfu n'ubugingo, afite ubuzima bwacu mu biganza bye, kubera urukundo dukunda, ari ufite imfunguzo z'urupfu mu kiganza cye, ntawe ashobora kureka rekana atabanje kumutegura bishoboka kose. Kandi aho tugana niho heza kuruta. Uwo muntu rero nubwo tuba twarasabaga tuti nyagasani Yezu mutwongerere imyaka ibiri, niba koko turabe koko aba Yezu Kristo, Yezu yahisemo kumuduha ubuziraherezo, aramutwara amujyana mu bugingo bw'iteka, kugira ngo igihe nikigera uwo muntu tuzabane iteka ryose. Ariko si ibyo twabyumva dute hanze y'ukwemera? Se tutemera nyine ko ubuzima murimo kuza buruta ubu, ibyo twabyumva? Niyo mpamvu kwemera Yezu Kristo wapfuye akazuka, iryo jambo ukwemera ari ngombwa cyane, kandi ukwemera kutubeshaho kugahindura ubuzima bwacu. Kubera ukwemera bamwe bafite baremeye batanga ubuzima bwabo baricwa aho guhakana Yezu Kristo. Kubera ukwemera hari abahisemo guha ubuzima bwabo Yezu Kristo, bareka gushaka no kubyara, baberaho Yezu Kristo wenyine. Kubera ukwemera hari abababariye, ababagiriye nabi birenze. Kubera ukwemera Yezu Kristo arampagije, Yezu Kristo wapfuye akazuka, niba se yarampfiriye akazuka, kuki njyewe nakomeza nkaba mubi? Ukwemera kutubeshaho guhindura ubuzima bwacu. Izina rya Yezu Kristo rero uwo nguwo niryo rishobora gukora mu mutima wa muntu rikamubirindura, maze yari kibihira agahinduka byishimo, yari kirungurira agahinduka kanyamuneza, akuzura ineza, kandi iyo neza akayibiba mu bandi, aho guhora bibuma n'abareba nabi, ubuzima bwe bugahinduka, akazuka mu bavuga nabi akabavamo, agahaguruka agahagarara mu bagizi ba neza, mu babwira abandi neza, mu bavugisha ineza, abagore bakangisha inabi bakambisha agahanga. Yezu Kristo ahindura ubuzima bwa buri wese atyo. Nta rindi zina twahawe munsi y'izuba dushobora gukirizwamo usibye izina rya Yezu. Urashaka gukira agahinda, bwira Yezu, Yezu we wankijije agahinda rwose, Yezu wankijije uburakari, Yezu wangijije kutababarira, hora ubimusaba, Yezu nkiza ubusambanyi, Yezu mpa kureka itabi, Yezu nkiza ubusinzi, Yezu nkiza ibyo ndwaye byose, Yezu nkiza, Yezu nkiza, Yezu nkiza. Ese ubihinduye nk'indirimbo ya buri kanya amanywa nijoro? Kuko Yezu ntabwo yagusubiza, ariko se kugeza ubikora. Reka tuvuge ko wabikoze da, wabikoranye ukwemera se? Yezu Kristo rero ni muzima, izina rye rigomba kwamamazwa, rigomba kuvugwa. Yezu, vuga Yezu, Yezu. Mpereye kuri iriya mirongo rero sinareka kurangiza ntagarutse ku nkuru nziza tugomba twebwe kwamamaza hanze y'iby'umuco wadutamitse, tukumva nyine uwo tumenyeshwa mu nkuru nziza akaba ariwe twamamaza, aho twamamaza ibyo twahawe n'umuco mu mico yose yo ku isi. Izina Imana nta na hamwe ritari, nta rurimi na rumwe rudafite ijambo rwita Imana. Mbese navuga ko kuvuga Imana ari ibintu mu mico myinshi bonka mu mashereka ya ba nyina, ariko inkuru nziza kuvuga Yezu nta n'umwe wavutse abivuga usibye uwo Roho Mutagatifu yabibwiye.
abo bose rero bavuga imana kubera umuco wabo mu byukuri iyo mana nayo bazi ntabwo bazi uruhanga rwayo uko rusa utarebye Yesu mu maso ntashobora kumenya iyo mana iyo ari yo azabwirwa nande ko ari papa iyo mana ye ese azamenya roho mutagatifu ati izo mbaraga zuzura abemera Yesu Kristo maze bakavuga izina rye bakahita niyo mana papa aba papa papa yabikura he niba iyo vanjiri atayimenyeshe ntazigera bivuga habe n'umunsi n'umwe nyamara iyo mana ye iyo mana avuga gutyo nta kizamukiza usibye kumuha ibiri mu muco we ibiri mu muco ni ibihe ugukubise nawe uramukubita ukwanze ukamwanga kubeshya amanyanga ububyara n'ububyarane ububyarirane n'ibindi byose nyine umuco utamurikiwe n'ivanjiri wuzuyemo ibyo byose rero biraza nta kibazo bikivanga n'imana rwose imana yirirwa kandi igataye i rwanda iyo mana irema batindi kandi ikabogosha iyo mana twita tuti si wo mana iyo mana tuvuga ngo ni ikizanye tuyita tuvuga ngo ikizanye urakira ntawe nta bwigenge yaduhaye Yesu rero ni muzima tugomba kumva ko agomba kuduha kurenga icyo kimana mana tukinjira muri Yesu Yesu kuko niho duhurira n'Imana nzima yitwa data mwana na roho mutagatifu kandi iyo ni inkuru nziza igomba kuvugwa mu mico yose Yesu Kristo akamenywa akinjira muri ya mico akayisukuza amaraso ye maze hagasigara gusa imbuto y'urukundo rwe none se hari umuco wigeze wigisha abantu kubabarira nta muco ni Yesu wenyine Yesu wenyine Yesu wenyine kandi ntabyigisha gusa atanga imbaraga zo kubikora zitwa roho mutagatifu roho w'urukundo n'impuhwe niyo mpamvu rero havuzwe Yesu hose havubuka amariba y'ubuzima abantu bagatangira kubaho izina rihagurutsa abaremaye izina rizura abapfuye izina ryirukana amashitani ryirukana roho mbi z'inzangano roho mbi z'ubugome izina ryo z'ibinyoma n'izindi zose maze roho w'urukundo akaganza mu bavuga Yezu mu bemera Yezu mu bamamaza Yezu Yezu Kristo wapfuye akazuka ni igihe rero cyo kugira ngo iyi pasika mu by'ukuri Yezu wapfuye akazuka avugwe n'abitwa ko bamwemera ibyo ari byo byose umwemera wese azamuvuga umwemera wese cyangwa se reka twongereho by'ukuri azamuvuga kuko ukwemera kubyara iryo jambo rivuga ngo Yesu uwo wemeye akakuzuza iyo neza byanze bikunze uramuvuga ukamubwira abandi ese wowe Yesu uramuzi Yesu yangijije agahinda nahoraga mbabaye ese wowe Yesu uramuzi Yesu yangijije ibi n'ibi imbaraga ze zanyuzuyemo roho mutagatifu numva ko ngomba gukunda abantu bose nkababarira abangiriye na ese wowe Yesu uramuzi Yesu Kristo wapfuye akazuka umubyeyi Bikira Mariya dufashe kuri iyi pasika rwose twuzure Yesu akanwa kacu kuzure Yesu kirangiremo izina rya Yesu izina ryonyine rikiza umuntu ubugome bwe kamukiza icyaha cye izina rimukiza urupfu rikamuha ubuzima bw'iteka ngwino roho wa Yesu ngwino roho w'urukundo ngwino dutoze kwemera uduhe kwemera Yesu by'ukuri no kumuvuga izina rye turyamamaze
rimenywe na bose rivugwe na bose ngwino roho mutagatifu umutima utagira inenge wa Bikira Maria udusabire. Ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.